nsavuka yajameze nk'abandi yasoronye yari imifumba ajya kuwa mukuru yabajije umubyeyi igituma papa we atamuza atamubona umubyeyi atuje yamujyanye mu cyumba amubwira ko se yakubiswa agahwera nyamara amwisha atigeza nabiryozwa yumva ikigatura gikebanyije ubwenge yongeye kubaza umubyeyi wamureze abona mushengura ahitamo kumureka nyuma gusobanukirwa ntibyatinze kuko inshuro nyinshi yahizwe bukware ucyenda na kane byose bijya guturika ubw'imyitozo yabanje ubwo bwose yashyizwe ahagaragara urwanda rukazima yibaza niba yaragomeye imana zahora nzirikana abana Batsembwe bazira uko Imana ibahaye Zaharanira ko bitongera kubaho Imbarutso urwitwazo rwabaye indege Yahiri Kigali ku kibuye baricwa Biba gutamaza umugambi wa kera Igihugu cyose gicura imiborogo Barumuna be n'abakuru be nta n'umwe N'akagakecuru kishwe by'urubozo Yayobewe n'aho umurambo wapfuritswe Agarutse ari ingabire y'u Rwanda Akayira nk'aka kanditswe n'amagorwa Kamwe kuwenshi banyuranyije amage Kibutsa abacu twabuze tubakunda Tuzahirirwe rurema itabima Turibuka mwebwe mwizeraga Imana Mugana urusengero musaba kurokoka Barabasanga bishi bara Ibirengo ruvugiro bagenzi Zahora nzirikana abana b'u Rwanda Batsembwe bazira uko Imana ibahaye Zaharanira ko bitongera kubaho Mwasaranganyije inzira muhunga Umwajya mu gihuru ibisura atakibyumva Undi mu nzitane z'amawa y'imishumi Nyamara ubuzima bubacika mu Thank you.
kandi duwe tubasha kwa mukozi nyuma mu ntangiriro y'ibyabuze maze gusandima n'abantu iki cyari mu bihe bakoze kwa mukora kwa mukozi bande n'ibindi n'abasha n'ibindi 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 Thank you.
ni mama wabo yagerageza kubarira ariko kubera ubukene yanga umuhungu we w'ishuri ajya kwishakira akazi mu mujyi ariko rero umujyi kubera ko yari yarize yadahirana atangira nuko yatangiye gukora imibiri yo kubasasa yagira agaragara yakoze imyitozo ebyiri ntoya hanyuma bakangira kumukodesha bakamuha amafaranga nyinshi ni ko kazi yakora abaturage kubera ko akoze imyaka cumi n'icyenda kubera yari yatangiye gushakishwa muri mexico yahungiye ahantu muri colombia niho mbere y'imyaka itatu yagize misiyo umuntu yaravuga amakaye hagati ya misiyo irimo amafaranga menshi muri mexico ariko bashaka kwica bamuha amafaranga akagenda akamutigira ahantu akamurasa akagenda agenda akagenda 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 ariko gusanzwe barasasa nyuma yo kurasa baranamusanga none yaraje kurasa kugira ngo imodoka ntabwo yari yasinze kuba ari kuko si kakuba amafaranga akeneye muri iyo shusho ni ukuza kubona ko umuntu urwaye ko kuba kuri ake ntiyo muri hariya nko murasa imigenzi nyuma yo kurasa yagiye gusahura kuba amafaranga na telefone asanga bariya bamufite yari umushiki wiwe n'umugabo wa mushiki niko kazi ariko yari kuzana akazi nabikeneye ariko kose yari yamuzi yabonye ijana n'amafaranga yo kubatubwira biramubabaza cyane kwica umuntu ngo mbitiye nsanga mbitanye nsanga asubirayo cyangwa abandi bose baba bari munsi ariko amaze kuzana ati ni gute muri buri gace cy'umuntu wa munsi y'uko wica mushiki wicyaga abantu benshi ariko asigaye mu mbaraga ntacyo byaba bikomeye kwicyo kuba bagomba kugira ngo bagire imbaraga buriya birababaza umuntu kwica umubare we ashobora kwica abandi akagaragaza abandi nta kibazo ariko ugeze ku mubare we wawe ukumva nta kibazo gikomeye nuko iyo kubera ko ubungaga bariya bantu ntacyo bibanda ku buryo buhari budasanzwe ukavuga ati ngo ni umubare wawe ugeze mu mubare wawe buriya ikintu ushaka kubasaba cyane cyane twese hari icyo umwana yewe ni kubera ko izi ntabwo tuba tugiye ariko uyu mwana ni umubare w'abantu kubera iki twese tugomba kumwana icyo tuvana mu gihita ni nacyo gikomeye inkomoko yacu ni iy'imbere uri umuntu bamwiye gutangira ntabwo ashaka kugira ngo ugende muri iki gihugu uriya mushiki wawe yaba ashaka kugeza kujya mu ari umubare w'umuntu baguze amaraso we yagiye mu gatwere kurangiza akazi kugira ngo bagere amagambo y'umuntu umunsi umwe tuzagera imbere y'imana niho tuzamenya ko twese hari mu isi tuyabatanga twese dukomoka mu mwana buriya nakoresha inama y'abantu bashinzwe ubwikorezi muri farumasi ndababwira ngo nujya gufasha muri karitsiye ntuzamubaze wasenge ntuzamubaze inkomoko y'iwe ntuzamubaze ibyapa bike ugomba gufasha umuntu kugira ngo ari umuntu ubu bumuntu ni bwo bumuntu ni bwo duhuriyeho twese bya bintu byose urabona uriya mukurikije uriya mukuru uriya kugira ngo tubikuze igikomeye buri muntu wese uri kubona mu mbaga kubera ko twese tugomba kumanya turebe n'ibindi twigisha ngo tuzajya mu ijuru na juru y'abakiriya na juru y'abakiriya na juru y'abakiriya na juru y'abakiriya twese tuzo tuzamura imbere y'imana imana y'ubwiza ituye abakiriya wamubwiye ageze iyo frank yagize ati ababantu n'agahinda avuga ati ni uburyo bwo kugomba kwica umushiki wawe ubundi umuntu ntamwica ariko ndamushiki wawe ugomba kumenya ko imbere y'imana twese turabona twese turi abantu nicyo kintu kigomba gukura abantu twese umuntu wese mugenda ku muhanda uzanye kuba ndetse uyu muntu wakomokanye ati ni mwene kaka ariko ntacyo rero wamureba niba n'imana yawe yaba ukaba wari muri imana ntujya gukora umuntu wari muri imana umunsi umwe ni mu mubiri imbere y'imana twese imana izazanye twese ndetse ni imana mu gihe ubu mubare hari n'ibintu wishyizeho twese abantu bakabona uriya ni uriya ni uriya ni uriya ni uriya ni uriya uzashyizeho umukiriya mugenzi wawe umwe bizakubabaza kubera ko wabwiye nanjye kubera ko ugiye kujya kujya mu rwanda twese hari icyo dutwara twese ni ahantu ugomba kuba nk'uko kuri umwana wawe umenya
baraka ni kwa Mungu mwanakuinya kandi Yesu Yesu kujeje icyo gituma nguvu ali ijitaka kazi ya barua siku kwa zungu na kushaka kwa za zungu kwa shu adese wewe usendea ngo kwa shu kwa kwa ni kwa shu imani ngo kwa shu kwa ali mbali kwa hapa ngo ni kwa ise kabusa ubona kwa kwa Abotu kwa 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 kw
Thank you.
Thank you.
Thank you.
bakire bageze mu rwamutandiko y'Uzare mu rugagara abamarayika rubakire baze muzabonera uko ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari mukene yagasani bo uko ridashira bazo biyemfite nta yagasani bo uko ridashira yagasani bo uko ridashira Apfuye bishwe bazize jenoside uyu munsi turi ubu rikaba ari ishuri ryitwa Collège Saint Bernard Kansi
Rero twahereye muri Kiliziya dukomereza ku rwibutso rubitse imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata. Ubu kano kanya mbere yo gutangira rero tugira ngo dusabe abayobozi, umushyitsi mukuru, Vice Mayor, umuyobozi w'iri shuri turababura ikibi cyanyu tuzacyusa bana b'u Rwanda tuzahora iteka tubibuka intango y'ishyano yawe n'abavandimwe mu maso yawe turibuka Masniko umugore we Uwizeyimana Vestine n'abana babo babiri turibuka Mukunzi Denis umugore we Isabel n'abana babo batandatu twibuke twibuka ndiho uriho turiho ngaho komera hagarara gitwari maze dutwarane turibuka Kangira Dative umugabo we n'abana tukibuka Kagwesa Jemukire tuzahora tubibuka mufasha tubibuka impore we bicaye abana we mu maso yawe turibuka Ntaganda Dasiye
turibuka Gakunde Agnes n'umugabo we Mushuru tuzara twibuka twibuke twibuka Utangwa Matana Gakane Katera we Genesis itagize ingaruka na Gakane kitabaye turibuka Mukamani Makire tukibuka Uwankunda Rosine amufashe tubibuke Imore uwo wanyweye amazi imvura avansa n'amaraso ugira ngo bibe ko wahembuka twibuke Kayijuka Claudine na Mukakaye Sejane twibuke twiyubaka Imore wowe bicaye barumunawe mu maso yawe turibuka Gahongayire Josephine na mukuru we tukibuka Mutete Claudette n'umwana we Pepe twibuke wowe wacukuriye bagata bakagenda muvu wazo bagukora hitaka kongera ukabaho turibuka Mukamusi Charlotte na Mutima Ntama Marie Claire tuzabibagirwa imore isuku turibuka Nyiramukire Makire turibuka Mukamutesi Agnes twibuke twibuka Kwibuka si umuhango ahubwo ni igihe mutwanye n'abacu turibuka Uwizeyimana Jeanne na Kabatesi Jeanine twibuke twibuka ndibuka kuko ndiho ndiho kuko ndi ishami ryashimutse ndibuka kuko muri kubaha ishema turibuka Uwimana Marie turibuka Kamanzi Justin turibuka n'umugore we Gahongayire Justin n'abana babo batanu twibuke twibuka Sinari mari ngo nicwe sinari mari ngo nkunde sinari mari ngo mburare ariko ndari ku musikivi cy'abantu turibuka Mukesha Imana Marie Rwize tuzahora wagiye ubabaye wagiye ushonje wagiye wihebye shenge mutanye agahinda reka tubwire ko tutashize twe amacumi yagushibutseho turiho kandi neza turibuka Karinda Deogratias n'umugore wa Beatrice n'abana babo babiri turibuka Nshimiyimana n'undi namenye izina tuzahora turibuka n'umfasha tubibuke bari imfura zizira amahane bari imfura zizira umugayo bari imfura zashakaga amahoro gusa n'izayahawe tuzahora tubibuka turibuka Ndabakuranye Oxide n'abana be bose batanu tuzahora tubibuka twibuke Twabahaye amata batwitura amaraso twarabagabiye baratugabanya twarabashyingiye baradushyingura twarabahetse baraduhekura ariko ubuzima bwanze kuzima turibuka Rugeri Ndinda Jacques n'umwana we Nshimiyimana Fidele ntituzabibagirwa turi bato batari gito turibuka kandi twiyubaka duharanira ko Jenoside itazongera kubaho ukundi turibuka Bizumuremyi Aloyse ndetse na Kasinga Eugene twibuke twiyubaka banda turi hano ngo tugufate mu mugongo turibuka Mukeshimana Dafroza n'abana be babiri turibuka Marie Grace turibuka na Marie Amy twibuke ibuka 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 urumuri rw'akazi turibuka imfura yabo Chantal umugabo wa Dafroza gacinya itsinda tuzahora tubibuka guhaguruka twibuka abacu bagiye turibuka abantu umunani batazwi amazina twibuke It is so sudden that we are the cause of our past, but we are going to be good effect to it. We remember Hutton Joy and Bayash Pierret. We remember. We have valued ourselves. We move perfectly, wisely and surely. Remember Umurungi Josiane and Umukungwa Angelique. Remember Unity Renew. Je suis une enfant mais je connais l'extrême. Notre pays, nous sommes ici pour toi, soyez fort. Turibuka, Uwantege Judith, n'abana be babiri ndetse n'umugabo, turibuka Murekatete Jeanne, tuzahora tubibuka. Wowe, wowe, dufite ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi, igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, ushatse wahindura. Turibuka Kamubuga Emmanuel, na Murekatete Leontine.